nkuko twabibabwiraga rero mu kanya yuko turi kumwe na Olive uri bwongera akabasha kutwibwira neza ko ibigendanye n'ikoranabuhanga bura n'ikoranabuhanga nkuko tujya tubivuga ntago twari turimo turakumva neza. Wongera utangira utwibwira noneho ibigendanye na massage ku buryo burambuye, ariko noneho nakwaza ubundi massage ibamo ibice bingahe? Nk'umuntu w'inzobere mu bigendanye na massage, banza utubwire ubundi massage ibamo ibice bingahe, ese ibyo bice ni ibihe? Massage uvuze ngo ibamo ibice bingahe? Hari massage ya reflexology, uburyo bwo gukangura imyakura ukoreye mu birenge, kuko buriya ibirenge niho dusanga ibice byose bigize umuntu, ndetse no mu biganza ndetse no mu maso. Ikindi massage yindi ubwo ni massage y'umubiri muri rusange, umubiri wose. Izo ni massage, ibyo ni ibice bibiri byayo, ariko hakaba n'amoko ya massage. Hakabaho amoko ya massage atandukanye menshi, ni menshi. Wenda tubwiremo makeya muri yo, wenda nanjye harayo njya nsoma, nzi yuko uzaza, narayo nagiye nsoma. Umuvandimwe turi kumwe bamwita Ishimwe Maripas, nawe harayo yagiye asoma agiye atandukanye. Tubwire amwe muri makeya uzimo kugira ngo n'abadukurikiye banshe kuba bayumva. Hari massage na reflexology. Hari reflexology ni iyo ngiyo nabanje kuvuga, yo gukangura imyakura mu birenge, mu biganza, mu maso. Hakabaho na massage y'umubiri wose. Hakabaho na massage iri relax. Hakabaho iyo massage y'umubiri wose, iyo massage ishobora kuba ariyo ya deep tissue. Deep tissue massage ni massage irimo imbaraga, irimo mu buryo bwo kuvura. Iyo massage twibandaho niyo ya relax. Okay, nagira ngo nkubaze uyu munsi rero muri kano kanya mu bakurikiye radio Imanzi 105.1 FM bari hirya no hino hagiye hatandukanye, uyu munsi tugiye kwibanda ku buhe bwoko bwa massage? Ubwoko bwa massage rero twamaze kubona ko muri iki gihe abantu benshi barananiwe, kandi ikindi abantu benshi bararwaye. Ugasanga kenshi barwaye umunaniro, barwaye iyo stress nyine kubera kutabona umwanya wo kuruhuka. Ugasanga umuntu afite ikibazo cy'umugongo, akavuga ati arumva umugongo wo hasi. Ni cya gihe umuntu akora akazi akirwa yicaye, akarwara nako kugira ngo akarangize, ariko ntiyite ku mubiri we. Ariho hahandi ushobora kuvuga ngo niba uhisemo gukunda gushaka amafaranga cyane, umubiri wawe wawanze. So iyo ukunze umubiri wawe byose urabijyanisha ugakora iyo massage. Ni nziza, irafasha mu buryo bwo kuvura. Okay, iyo massage irafasha mu buryo bwo kuvura. Iyo nivuga turi kwibandaho cyane. Ndashaka turi bwibandeho no munsi. Iyo turi bwibandeho guragira ngo ingero z'abantu ibibazo bagenda bahura nabyo, abantu bakunda kwicara umwanya munini, ababara igice cy'ubwongo, undi akababara imitsi, undi akabyimba ibirenge, undi akabura ibitotsi. Ibyo niyo turi bwibandeho cyane. Okay, ese ikindi kibazo nakubaza, kubera iki abantu bakeneye massage? Massage abantu bose barayikeneye. Wabyumvishe neza ikibazo? Nuvuga ngo nukubera iki abantu bakeneye massage, cyangwa se dukeneye massage? Dukeneye kubaho neza, dukeneye kwirinda kurwara indwara mu myaka itari ngombwa. Hari indwara ushobora gutaka wowe, urabona imyaka ufite ni mikeya, uhagurutse ugataka umugongo, buri wese yakwibaza ngo uyu mwana ko arwaye umugongo hakiri kare. So ni ukwirinda gusaza imburagihe. Niho mpamvu umuntu wese akeneye massage. Umuntu wese akeneye massage kubera yuko hari abajya bivuga ngo ni massage. Karakanyuzemo nyine, hari abantu bajya bakoresha iyo mvugo, abantu bataza kubivuga neza ngo ni massage. Massage akeneye gukangura umubiri, akeneye kuruhuka neza, rero birafasha cyane. Birafasha ubundi umuntu akongera akagira nyine umubiri mwiza, ugakanguka, imitsi igatembera neza, amaraso agatembera neza mu mitsi, akanasinzira neza, bikamurinda no kurwara ya mitsi. Abenshi hari igihe umuntu adashobora gukora siporo, atabona umwanya wo gukora siporo, akaba yakuriye massage igasimbura siporo cyane. Kimwe nuko byose ushobora kubikora, kuko n'ubundi nta kintu ugomba gusimbuzamo ikindi, kugira ngo umuntu abeho neza, kugira ngo ubwonko bwawe bukomeze butekereze neza, kugira ngo wirinde no za ndwara zo mu zabukuru zo kwibagirwa no kuba waba pararize mu gihe ibintu bitari ngombwa. Iyo massage yikoze ugakora siporo, ubwoga, ni byiza cyane.
ni byiza cyane rero mu kigo waturutsemo ubundi bwoko nyine bwa massage mukora ni ubuhe? ni iyo relax iyo uyivuga imwe tuyigenda ni relax niyo ya mbere. relax ni massage igufasha kuruhuka mu gihe wakoze siporo yawe cyangwa se mu gihe wumva ushaka gusinzira neza nta kintu na kimwe utaka. akaba niyo yindi ya deputation dushaka kugukorera bitewe n'ikibazo ufite, bitewe n'uburwayi ufite. hari abantu barwaye nerve sciatique, hari abantu barwaye kubabara mu bitugu kubera akazi, hari abantu barwaye umutwe udakira kubera circulation y'amaraso itagenda neza. izo turayikora cyane. ni ubwoko birwa ngo ni relax niyo ngiyo ushobora kuba ufite ikibazo runaka cy'imitsi nk'uko wabitubwiraga. na reflexology iyo ngiyo ya gatatu ni reflexology ni gukangura ibice byose by'umubiri, ni ibyo bita iyakuramyakura. Okay. Maripasi nta kibazo wamubaza? Sinzi nimba ndonera neza. Ndimo ndakumva. Hari ubwoko bwinshi bwa massage bumwe tubwiye wenda tubona n'akamaro kayo, ahubwo ugereranyije wenda ubona hano mu Rwanda ibyo bintu barabyumva? Abantu benshi barabyumva. Wegere mike. Abantu benshi barabyumva, baranabisobanukiwe, kandi ikindi abantu basigaye bikunda, twese dusigaye twikunda. nabonye ikigero cyiza abantu bariho barabyumva cyane, kereka abatari babisobanukirwa. Ariko ubundi massage ni umuti, massage iravura iyo wayikorewe neza cyane. Abantu benshi batangiye kuyigana cyane, barayigana, kandi n'abatarayimenya nabo turabakangurira kuyikunda, bakayikora bakumva uko bimeze. Hari ubuhamya bwa bamwe na bamwe wenda baje bafite ibyo bibazo bigiye bitandukanye, none kuri uno munsi ugasanga barimo baratanga ubuhamya bwiza cyane cyane. Hari ushobora kuza yarafite ikibazo cyo kumva wenda yanajya kwibagisha, ariko urwego rwo kumva yakwibagisha, ariko yakoze iyo massage akayikora kenshi, akubahiriza igihe muganga yamuhaye, kuko twebwe tuyikora mu rwego rwo kuvura, biramufasha, ntabwo aba akibagishije. Hari ikibazo namubaza, hari undi bwoko bwa massage sinziba mu butanga bwitwa aromatherapy. Aromatherapy ni uburyo bwo kuvura ukoresheje impumuro, nabwo bufungura imitsi cyane cyane imyanya y'ubuhumekero, nabwo turabugira. Ubwo nabwo murawutanga? Ni ubwoko bwa massage. Nabwo urebye ni aromatherapy, ni uburyo bwo kuvuza impumuro, no gukoresha impumuro, ntabwo ari massage. Ubwo ni uburyo butandukanye yaratangiye kutuzaniramo. Nabyo birajyana. Birajyana. Iyo bishe ibintu bijyanye na massage, ibintu byo kwivuza akenshi babifata nk'ibiri traditionnel, ariko ubwo hazamo n'ibindi byinshi biba biri kumwe, hakazamo ibyo bita hydrotherapy, aromatherapy, detox. Mbese umuntu yumva ibintu byinshi, kuko akenshi iyo umuntu akora izo massage na reflexology, ibyo nabyo ugomba kuba bifite. Hari ikindi nshaka kumubaza, hari massage yavuze yitwa deep tissue massage nyine iri aho mu bwoko. Ishobora kuba yafasha n'abantu, ko nabonye massage ishobora no gukangura ibitekerezo by'umuntu ufite agahinda, cyane koko yamufasha? Birafasha cyane, kuko arongera wa mwanya maze ukangura ya mitsi, aba ari no kwitekerezaho, aba ari no kuruhuka, araruhuka cyane, n'ibintu yarabitse mu biro bigasa nkaho bitakaye, agaruka ari mushyashya, mind ye yabaye fresh. N'abantu bafite ikibazo cyo kwigunga, agahinda gakabije, ashobora gukora massage bikamufasha? Biramufasha cyane, kuko ikora ku bwonko, akaruhuka. N'igihe wenda ushobora gusanga kwigunga wenda bishobora kuba bituruka wenda kutaruhuka no kudasinzira. Iki gihe iyo umukoreye rero ugakangura ya mitsi, ubwonko bukora neza cyane, akanasinzira. Hari abandi bantu rero turagaragaza yuko tuzatumira uno muntu uzadufasha kugendanye na massage. Wambajije ngo hari abantu bakoraga siporo bagakora siporo nyinshi bagifite umwanya, ariko ubu ngubu kubera umwanya wabaye muke bakaba batagikora siporo. Abo bantu ni iyihe massage bagenewe, cyangwa se urabagiriye inama? Massage twabakorera ari massage nziza yo kuvura, kuko buri umuntu amenyereye siporo akayikora cyane akagira akayihagarika, aba afite ukuntu imitsi yagiye yaguka n'ukuntu imitsi yagiye imenyera, yagiye agasinzira, rero nayo imitsi ntabwo ibigikora nk'uko mbere yayimenyereje. Rero urumva biba byarasubiye inyuma, umubiri imitsi ishobora no gusanga yaranipfunditse, ariko birongera kumufasha bigasubira kuri gahunda. Agasubira kuri gahunda, ugasanga arabagira ikibazo, ugasanga arimo gufatwa n'imbwa, imbinya, ugasanga aho yicaye guhaguruka no kuba ni ukumuhagurutsa. Ni ibyo ngibyo, kubera ko umubiri aba ufite ibintu yabimenyereje, aba atagikora. Gusa uko
utangiye iyo massage uyitangira n'agasiporo gake gakeya akandi ugakora siporo ijyanye n'ibiro zijyanye n'imyaka yawe ufite n'ibiro byawe ibi byose tugira tubikuganirizaho kugira ngo umubiri wawe urusheho kumera neza. Mbo ikintu numvishe kiza Maripasi ni uko hano ntago bagukorera massage gusa cyangwa se ntago bagufasha ikigendanye na massage, ahubwo bakugira baguha ubujyanama bugendanye n'ikibazo ufite n'uburyo kiwagikiramo. Hari n'igihe bashaka gusanga wenda hari massage ariko ukeneye no gukora siporo nkeya n'ubundi bujyanama babwo. Yego wenda uko binahuye yavuze ko ari Runa Health Clinic, urumva ko banafite iki gice cy'ubuzima ariko hano turimo kwibanda kugendanye na massage, ariko urumva ko afite muri ikindi gice cy'ubuzima. Hari ukuntu wenda ntago turaza no kukimubaza ni ubuhe bushobozi umuntu agomba kuba afite kugira ngo akorere undi massage. Ikibazo kiza cyane kugira ngo ngomorera hano hari ubushobozi umuntu aba afite kugira ngo akore massage. Rero wumva abantu bafite aho bahuriye n'ibice by'ubuzima wumva ko icyo kintu bagikora bakize, ugasanga umugabo arimo kubwira wenda nk'umufasha we atashye ati ngwino nkandire hano ikintu cyamfashe hano, cyangwa ugasanga abwiye abana ngo nibamuryameho cyangwa bamwicareho cyangwa bagende bakubitaho inkonji cyangwa se akaba yasaka nk'agafuka ka sima kakashyira ku bitugu kuko yumva bimo biramurya. Ubundi umuntu akwiriye kuba ubushobozi bungana iki cyangwa se n'ubuhe buryo nyine ni iyihe mimerere y'umuntu ukwiye kuba yakora massage? Umuntu ukwiye kuba yatanga massage agomba kuba yujuje iki? Ukwiye kuba yatanga massage cyangwa yahabwa massage? Yayitanga noneho. Kubera yuko turimo turavuga tubabwiye ko massage ari nziza, ariko ushaka gusanga nyine umuntu ageze mu rugo ati nkandira hano ndimo ndababara bambwe ko massage ari nziza, cyangwa se akagira kagafuka kasema nkuko yabivugaga, cyangwa se akabwira umwana ngo nimugende munkubitireho gutya na gutya kuko wenda yabisomye ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Bari kumubabaza tubwire ubundi umuntu ukwiriye kuba yatanga massage agomba kuba yujuje iki? Agomba kuba yarabyize nicyo cya mbere. Agomba kuba asobanukiwe neza ibyo mitsi bari kubwira ibabara iyo ari yo. Agomba kuba afitemo na experience, kuko ntabwo wafata umuntu ubabara gutyo ngo uhite ukanda utazi ikibazo afite. Byaba na byiza yisuzumishije afite impapuro zo kwa muganga wowe ukazireba. Iyo wabyize urabisobanukirwa ukabimenya ukabona kumutangira kubona kumwitaho. Wumvishemo ikintu kiza Maripasi ko ntago ari buri wese ntago agenerwa massage imwe n'undi. Ufite ikibazo agomba no kuba afite ibizamini byo kwa muganga bigaragaza yuko akeneye massage. Hari ni naho bihuriye by'uko massage zitandukanye birashoboka ko iyo wahabwa hari igihe atari yo nahabwa bitewe n'imimerere y'ubuzima bwacu. None se niba ari ikigo numvishije mufitemo gahunda zigiye zitandukanye cyangwa serivisi zigiye zitandukanye, umuntu ukeneye kujya kuri calibre yo kuba yatanga massage mwamufasha iki? Ubikeneye bamufasha kumuha training. Mutanga training zigendanye na massage. Zigendanye na massage akabyiga igihe akakura impamyabushobozi yiwe yarangiza agakora. Yabyiga mu gihe kingana iki? Tubyiga mu gihe cy'amezi 6 bitewe n'ukuntu umeze n'urwego rwawe ruriho rw'amashuri yawe. Ushobora no kumara umwaka ukiri kubyiga ariko biragufasha cyane. Hatari hahandi ujya ubona bavuga ngo massage ugasanga umuti nanjye se gukandakanda umuntu byananira. Ntabwo ari uko gukandakanda, umubiri w'umuntu ugizwemo n'ibintu byinshi, niyo mpamvu ugomba kwitonda. Urakoze cyane. Urumva yuko abadukurikiye bashaka kuba inzobere mu bigendanye na massage yuko kiriya kigo Runa Health Clinic cyabafasha. Mu kanya uraza kutubwira aho gikorera n'uko umuntu yababona. Hari indi massage nakubwiye ngo nabanje ndasoma, uraza kutubwira niba nayo muyitanga cyangwa se niba hari abantu mwabuza kuyikoresha kuko nayisomyeho byinshi, ariko nk'inzobere niho wagira icyo tubwiraho. Hari massage igendanye n'igitsina. Gute? Massage y'igitsina bakora igitsina. Iyo gira icyo uyitubwiraho. Ntacyo nayivuga kuko ntabwo nayize, ntabwo nzi uburyo bayikora, nta nubwo nzi ingaruka nziza bashaka gukuramo cyangwa se ingaruka mbi, ariko iyo ntabwo nayize, ntabwo mbizi. Iyo ntabwo wayize ikibazo. Urumva impamvu nari mvuze iriya massage nuko nagiye nsoma inkuru zigiye zitandukanye bavuga ngo iyi massage abantu benshi batanga na comment bavuga ngo ntabwo bazasubirayo. Nagira ngo uhumurize abantu iwanyu noneho ku buryo bwiza
twavuze ko iyo ngiyo utigeze unayiga. Yego, ni massage ni nziza, ndabahumuriza cyane. Massage ifasha kubona afite imitsi, amaneri sciatique cyane, abafite ibibazo byo mu mavi, abafite ibibazo by'umugongo, abafite ibibazo by'ibitugu, abafite ibibazo by'umutwe, abafite ibibazo byo kugira ibinya. Iyo massage dukora irabafasha cyane. Ubundi mukorera hagana hehe? Dukorera Kimironko ku muhanda uyu ujya Kigali Parents. Ni ku kapa ka 30, ariko turabaha nimero batuze kuduhamagaraho. Dufite n'ahandi dushobora gutangira izo training Kibagabaga munsi y'umurenge. Training aho bo zibera ni Kibagabaga? Niho tuzijyana. Tubaha adresse twabaha nimero zabo kuduhamagara. Ubwo waduha nimero ubakeneye, wumva iyo serivisi ayikeneye akaba yazabagana. Yego, ni byiza, turabyifuza kugira ngo twese tumenye umwuga, ntabwo wawukora wenyine ngo abantu bose bafite ibyo bibazo ubarangize. Ubwo nuvuga ngo n'abantu babiri bari bufate izo nimero, hari ukeneye ubwo bufasha bwa massage cyangwa ukeneye kubyiga. Ni 078 078 71 71 95 806 ongera 072 ndongera ndazisubiramo 078 078 9 36 89 78. Reka twongere dusubiremo neza, hari igihe abantu baba batazumvishije mu buryo burambuye, urongereza isubiremo tubibutsa yuko zino nimero tugiye kubaha n'umuntu ukeneye massage ku buryo bugiye butandukanye, ndetse n'umuntu ukeneye kuba yakwiga gukora massage ariko by'umwuga byagufasha ukabona certificate ukajya ubikora nawe by'umwuga, pana kubikora kuko wenda wabisomye cyangwa se kubikora ku buryo bunyuranyije n'uko massage ikorwa. Iyo nimero rero ni bagiye kutubwira 078 078 71 71 95 8 0 cyangwa se 078 9 36 86 89 tugiye kubakira ku murongo wa telefone abantu bakeya bashoboka kugira ngo twumve niba hari umuntu ufite ikibazo yamubaza ku bigendanye na massage, ubundi dukomeze n'ibindi bice by'ikiganiro Nezerwa. Abifuza rero kuba bahamagara, ndabona umuntu ku murongo wa telefone. Radio Manzi, allo? Allo? Oui, urinde uragana he? Clementine Gasogi. Hari ikibazo ushaka kumubaza? Araguteza amatwi. Olive. Oui. Miriwe neza. Tujya twumva nyine ngo massage. Yego. Hari abo nyine zagenewe, wenda nk'urugero nk'umuntu wenda urwaye umuvuduko, ese arayemerewe? Arayemerewe cyane. Umuntu urwaye umuvuduko bifasha imitsi gutembeza amaraso neza. Massage rwose arayemerewe cyane, ndetse twaramwarikira n'inshuro agomba kwikoresha kongera agasubira neza kuri gahunda. Yego, murakoze. Namwe murakoze cyane. Tugiye kukubaza iki kibazo, ese wowe inama wagira abantu bigendanye n'ubukungu ndetse n'inama wagira abantu bigendanye na massage, turakwigiraho iki ko namugiye kuduha? Ku bijyanye na massage hari icyambere ubukungu y'urubyiruko wabagiriye inama, ndetse n'inama wagira abantu ku bigendanye na massage. Ni gahunda yatumwigireho iki? Tumwigireho iki? Ku bijyanye n'ubukungu rero ku rubyiruko cyane ni ukutashyira ikintu bavuga ngo dukuramo ku mufuka. So ushobora kubibwira umuntu akaba yakubwira nabi, ariko tubanze twakira n'umuntu twumve niba hari ikibazo akubaza. Radio Manzi, allo? Twamutindanye aragenda. Icyo nabonye ni ukutategereza kuvuga ngo ikintu uri kwiga nicyo ugomba gukora. Ushobora kwiga ukabona ubwo bumenyi, ariko gerageza ushyireho n'ibindi. Kwiga ntabwo birangira, wige n'ibindi ubimenye, kuko ikindi gihe uzabibyaza umusaruro. Niyo uzi umwuga urabura gutunga. Radio Manzi, allo? Oui, urinde uragana he? Allo? Agiye. Ubwo no kuvuga ngo navugaga mu buryo bw'ubukungu ni ukuticara, ni ukutumva ko icyo uzi ari cyo ugomba gukora gusa, ugomba kongeraho n'ibindi kugira ngo bizagire undi musaruro biguha mu gihe runaka
udahagaze neza. Okay, no kukigendanye na massage. Kukigendanye na massage ni nziza. Ushaka kuvuga umve ko ari ikibazo akubaza. Radimanzi alo? Oui, urinde uragana he? Nyine yaramaze kuvuga ngo irinda gusaza. Ese ko kirinda gusaza none ikende? Ese ni ryari? Niba wenda nyikoresheje wenda nko muri uko kwezi, ese ni ryari ngendeye kongera kuyikoresha? Akoze. Kibazo cyacyumvikane Clementine atubajije ngo ese iyo umuntu akoresha massage ni igihe kingana iki cyo kugeba yagaruka gukoresha massage? Urabona iyo uri muzima nta ndwara ufite, nta mizi ufite, nta mugongo wose, kwa kundi abantu barwara amadisike ugasanga byateje n'ikibazo ku manere sciatique, ugasanga umuntu arwara ibirenge bikabyimba cyangwa se arakandagira akumva ibintu bijomba mu kirenge. Icyo gihe uri wumva uri muzima ukora na siporo yawe byibura rimwe mu kwezi gerageza ukoremo na massage. Rega tugomba kwikunda, kandi niyo mpamvu navuga ngo birinda gusaza, ni kwa kundi ikunda gusaza imburagihe, kwa kundi umuntu atangiye gukandagira mu myaka 45 akumva ko akuze, akumva ko ikintu cyose gishobora kuza ashobora kucyakira. Nta mpamvu yo kucyakira, nta n'impamvu yo kwemera gusaza uri gutaka, uri gukura wumva ibyo bintu bigufata, ibyo binya bikurya ukabyakira. 5 yatangiye ariko turi kumwe n'umutumirwa mukaturongera tumu umwanya. Radimanzi alo? Oui, urinde uragana he? Claudine uri Kacyiru. Waba watangiranye n'ikiganiro umvusha umutumirwa ibyo tuganirije? Ntabwo natangiranye cyane gifatiyemo hagati ariko umutumirwa namwumvise. Nta kibazo wamubaza? Ikibazo aracyahari ngira ngo mwamusezereye. Yarahari arakumva. Okay, jewe ikibazo nendaga kubaza. Abona yaravuze ngo kuba wagira ububabare bumwe na bumwe wenda nko gukandagira cyangwa se no kuribwa umugongo cyangwa no kujya kumva ikintu kiragufashe. Nendaga kumubaza ntushobora kugira ibimenyetso nk'ibyo ngibyo ufite indwara urwaye wakihutira muri iyo kujya muri massage bikaba hari ikindi kibazo byagutera. Niba iyo ugiye muri massage bakagufasha gutyo nyine bakagukorera massage baramutse babonye hari ikindi kibazo byagutera bashobora kukubwira bati jya kwa muganga. Kuko nyine ibimenyetso hari kubabara gutyo muganye ari ukudakora siporo cyangwa se akeneye n'iyo massage, hari no kuba afite ububare nk'ubwo ngubwo ari uburwayi. Kuba wakurikiye rero amanota yabiri reka tuyaguhe ubundi bagusubize. Harya ninde? Claudine uri Kacyiru. Amanota yawe urabonye kubera ko wakurikiye neza, none reka bagusubize. Subiza umuvandimwe Claudine. Amanota 2 nabanje kuyamuha. Yego, yakoze neza cyane. N'ikibazo abajije ni cyiza cyane, bivuze ko ari n'umuhanga. Kuvuga ko ashobora kuza afite ibyo bimenyetso atari ngo aratekereza ati se wakihutira muri iyo massage cyangwa se bakugira inama yo kujya kwa muganga. Urumva twavuze ko massage cyambere twebwe dukora ari massage umuntu agomba kuba yarayize ayizi neza. Rero bikaba byiza ko nuwo tugiye kwakira muri ubwo burwayi bwafite agomba kuba afite impapuro zo kwa muganga. Byaba byiza rero ko yaba yabanje no kwa muganga yasobanukiwe neza ikibazo afite. Kimwe nuko natwe tugezeho dushobora kumubwira ati genda uciye mu cyuma, genda ubanze urebe uburwayi ufite, none ubuze tukurikirane natwe tugufashe. Tugera ku musozo, Runa Health Clinical itanga serivisi ijyanye na massage no gufasha abantu. N'ubuhe butumwa bw'ingenzi wagenera abanyarwanda n'abari kutwumva? Wow. Urakoze cyane. Ubutumwa bwiza twabaha rero ni ukutugana, ni ukudusanga aho turi, tukabafasha natwe mu buryo bwo kubarinda iminaniro ikabije, mu buryo kubarinda ububabare, uburyo bwo kubarinda ubwa burwayi bw'imitsi. Okay, ese wenda ku muntu ushaka kwiga ngiye no nibanda kubera ko buriya nkunda ko umuntu yakunguka ubumenyi, ndashaka umuntu ushaka kwiga wenda mwakira abantu bari kuri yihe level y'amashuri, bafite yihe level of education. Ni byiza ko agomba kuba yarize byibura na segonderi akaba yarayirangije, kandi bikaba byiza ko yize birimo biology. Nibyo byabyiza kurushaho. Byiza cyane kurushaho. Byibura aba yararangije segonderi. Umuntu utarangije segonderi dupfa ntabwo bura umubiri w'umuntu ni ikintu tugomba kubaha. Nanjye iyo ngiye kwikoresha mba numva ngomba gufata umuntu bizi neza.
nibyo byiza. Okay, ongera utwibutse rero aho mukorera ndetse na serivisi mutanga na nimero ya telefone. Aho dukorera rero ni Kimironko kuri uyu muhanda ujya Kigali Parents, ni mu kuboko kw'ibumoso ku kapa ka 30. Ahandi ni Kibagabaga munsi y'umurenge utari wagera ku rurenze ku rusengero rw'Abadive naho hafi. Ni kuvuga rero serivisi mutanga ni massage na reflexology ku bantu bafite ibibazo by'umugongo se, abantu bafite ibibazo bya nerve sciatique, abantu bafite ibibazo by'umunaniro ukabije, abantu bafite ibibazo by'imyanya y'ubuhumekero, abantu bafite ibibazo by'uwo mutwe udakira ndetse n'ibibazo by'umubyibuho ukabije. Okay, nimero zacu rero twakongera tukazisubiramo ni 078 078 71 71 95 806 806 cyangwa se 079 079 36 89 78. Wakoze cyane kwa kwemera ubutumire bwacu. N'undi munsi tuzabakenera ko abanyarwanda bakeneye icyabafasha. Tubutsa yuko umuntu ntago yanezerwa ababara, ntago yanezerwa arwaye umutwe, adafite ubuzima buzira umuze. Na ya mafaranga hano tuba turimo turavuga ntago twayashaka tutameze neza. Niyo mpamvu aka gace kazajya kanyuramo byibura nka rimwe cya kabiri mu cyumweru kugira ngo abantu babashe kuba basobanukirwa ibyabafasha mu kunezerwa, n'aya mafaranga bakoreye bakabasha kuba babona uko bayarya. Yabamo neza, watanga serivisi ugomba gutanga neza wishimye, nta kuyitanga uri gushira ushiriramo imbere.